aha ikaze mu makuru ya mama urwa Gasabo TV ni amakuru yacu ari bw'ibanze ku ngingo z'ingenzi zikurikira perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame yasabye afurika kwihuta ikagendana n'ikoranabuhanga rigezweho guverineri w'intara y'Uburasirazuba gasana yategetse akarere ka rwamagana gukodeshereza akagari gakorera mu cyumba cy'ishuri urukiko rwisumbuye rwa nyarugenge rwari kuye joseph nshimiye by'agateganyo mu mahanga arenga iyo mibunyoni kuri uyu munsi araza kugezwa mu rukiko efe irashinjwa ubwicanyi mu ntara ya ituri dufitiye amakuru y'imikino iteganyagihe ndetse n'isoko ry'ivunjisha nitwa shadadi habimana mu kanya nta makuru ku buryo burambuye bolife center niumujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri hugaco kuba iri n'indwara za hato nahato egera aba abahanga rero bahangamuri iyo mihanga yika ituruka kuri sitrese cyangwa imirire mibi mu ijabo life center, center. center. baragukorera reflegxology ariyo nkanguramyakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umu byi ubuukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy ihashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse n by'umugongo nandi ia bymugongondimavaijabolive center bakorera ikigali iruhande rwahahoze gare ya kaki ahoroheye buri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba zuba jabo life center y'abafungura ishami mu marembo ya, ya gare ya muhanga mu nyubako imwe na mtn ndetse na sonarwa wanahamagara kuri iminani eru mirongo itatu na karindwi mirongo 373 Amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye reka nongere mbahe ikaze mu makuru yacu kuri mama urwagasabo tivi ni amakuru tugiye guhera mu rwanda perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame yasabye afurika kwihuta ikagendana n'umuvuduko w'ikoranabuhanga ry'ubwenge buri mano ni ikizwi nka Artificial interegensi cyangwa se AI iri koranabuhanga rihanzwe amaso mu kuzana impinduka mu rwego rw'imirimo n'iterambere ry'ubukungu bw'isi muri rusange artificial intelligence ni uburyo bwo gukora porogaramu zishyirwa muri mudasobwa ku buryo igira ubushobozi bwo gutekereza no kwishakamo no ibisubizo hadakenewe uruhare rwa muntu ibihugu bitandukanye birakataje mu guteza imbere ikoreshwa ry'ubu bwenge perezida paul kagame yabwiye abitabiriye inama ya gatandatu ya transform africa iri kubera victoria forum muri zimbabwe k'ingaruka ikoreshwa ry'ubwenge mano rizagira kuhazazaho umurimo ndetse n'umutekano waryo hataramenyekana neza yavuze ko bigishoboka ko afurika yasesengura byinshi yungukira muri iri koranabuhanga bityo ikaba igomba kwihuta mu muvuduko waryo perezida paul kagame yavuze ko guhindura afurika bisobanuye kubaka ubukungu bushingiye ku ikoranabuhanga ryihutisha uko akazi gakorwa ndetse rigahindura uko ubuhinzi ubucukuzi bw'ama y'agaciro ubucuruzi n'ibindi byakorwaga perezida wa zimbabwe nawe uri muri iyi nama iri kubera mu gihugu cya emasoni mnangagwa yasabye kubakira kuri gahunda nk'inama ya taransifomu afurika kugira ngo afurika igere ku cyerekezo yihaye cy'umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itandatu na gatatu kugeza kuri ubu abarenga ibihumbi cumi na bitanu bamaze kwitabira taransifomu afurika kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu yatangira aba bakaba baraturutse mu bihugu birengeje na cumi na bibiri ku isi bose barajwe ishinga no kugira afurika igicumbi cy'ikoranabuhanga mbere yo gukomeza n'andi makuru ariko ndakubwira ko muri samusangi tuu fifuti kuru ubu ari byiza gusa uba uragura telefone ku buryo bwa kashi cyangwa se ukajya wishyura mu byiciro bizwi nka make make iyo ukimara kugura telefone muri samusangi tuu fifuti uhita utangira guhabwa enterinete ya mango foji y'ukwezi muri samusangi tuu fifuti kandi hari poromosiyo ya nokia ahangaha ugura telefone ya nokia ti makumyabiri ni tabuleti yitwa ti makumyabiri ikaba ifite sitoreji cyangwa se ububiko bungana na jigabayiti mirongo itandatu n'enye ndetse ifite na jigabayiti enye za ramu ikaba ifite n'ikoranabuhanga rigezweho mu kugura telefone cyangwa se ikindi gikoresho muri samusange tufifiti uhita ujya mu banyamahirwe batombora mu harimo moto amagare televiziyo brenda ndetse n'ibindi byinshi samusange tufifiti kandi bafite ibikoresho bya elekitoronike bitandukanye birimo nka firigo laputopu za desikitopu gazi kuka washing machine, sound ball security camera ndetse n'ibindi bi byinshi Samsung 250 ikorera mu nyubako ya kigali city Tower ku muryango urebana n'agastasiyo ka essence katagikora bakorera ku muryango nimero 18 harango ahaharangwa n'ibyapa byinshi cyane bya samsung 250. Banafite kandi rer ishami ku gisimenti hafi ya equity bank hegeranye na Mango 4G. Samsung 250 kandi ibafite ishami imusanze ku nzu yegeranye na turi kumwe shop ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 karindwi mirongo inane n'umunani ndakubwira ko kandi kampani yitwa kirani intanashono kampani limitedi bakorera amatera za rasoro zo ku rwego mpuzamahanga kirani intanashono kampani limitedi ikorera kicukiro sonatube ahateganye na sitasiyo ya momero ku bindi bisobanuro hamagara kuri zeru karindwi mirongo inani na kane mirongo inani na gatatu makumyabiri na karindwi mirongo ine amakuru yacu reka rekatuyakomereze mu ntara y'uburasirazuba ho guverineri w'iyo ntara emmanuel gasana yategetse ubuyobozi bw'akarere ka rwamagana gushaka uko bakodeshereza ibiro by'akagari ka mrambi nyuma yaho umunyamabanga w'ako kagari agaragaje ko akorera mu biro by'ishuri bikagorana gutanga serivisi ku baturage ni ikibazo uyumuyobozi yageje ku buyobozi ubwo haba inama mpuzabikorwa ykarere ka rwamagana gatatu tariki ramagana kuwaturir iyi nama yarebeye hamwe uko umutekano wifasha muri aka akakarere uko kwesa imhigo y'umwaka bimeze nibyakorwa mu guteza imbere umuturage umunyamabanga umunyamabangansingbikorwa bugingo kamambiuingbe yavuze ko kuba bakorera mu ishuri ari ahantu hatisanzuye ku buryo hari igihe az umuturage akeneye kumubwira ikibazo bonyine ntibikunde uyu muyobozi umaze amezi atanu muri umurimo y'kagari yavuze ko yasanze ariho bakorera akaao mpamvu asaba ko bakorwa mu kigo c'ishuri bakimurirwa ahandi hauko ngo bakiri kubaka ibiro bishya by'akagari kuko ibyari bisanzwe byasenywe kuko bitari bijyanye n'igihe igihugu kigezemo umuyobozi w'akarere ka rwamagana mbonye rwamaganambonyimuvunyirajab ishuri akagari gakoreramo itari ryatangira gukora ngo gukoako rwyemeza mirimo ryubatse taaritanga uko byakabaye guverinei gasana wumijwe no kuba hari ibiro by'akagari biri gukorera mu kigo cy'ishuri yahise asaa ubuyobozi bw'akarere kubakodeshereza mu gihe mugihinyubako yari itariuzura ya komeaugako bidakwiriye ko akagari kakorera mu ishuri ndetse bakwiriye kureba neza ndetskiiyekuea bakorera hatabangamye mu gihe bari kubaka ibiro byiza by'akagari ka murambi kuri ubu akarere ka rwamagana gafite utugari tune dukeneye kuvugururwa ubuyobozi uvuga ko bwadushyize mu ngingo y'imari y'umwaka utaha ubu kandi bukaba bufite ibiro by'akagari kamwe bukodeshereza kkakaba karahoze gakora mu gice cyahariwe inganda kuri ubu bakaba bagishakisha amafaranga y'ingingo y'imari yo kukubaka

agateganyo mu minsi mirongo itatu y'agateganyo nyuma y'iki cyemezo nshimiyena barahinduka baje kujurira urukiko rwisumbuye rwa nyarugenge ndetse kuri uyu makumyabiri na gatandatu mu mata rukiko rutegeka ko aba bombi barekurwa bagakurikiranwa bari hanze Ababombi bari bafungiye muri gereza nya rugenje guhera ku itariki eshatu gashyankara amezi arenga biri muri gereza mu baburanisha yabanje ababombi bagaragaza ko bakuyigurikiranywa bari hanze ko ngo badashobora gutoroka ku butabera kandi bafite imyirondoro izwi buri wese yeretse urukiko kuko afite abantu bagera kuri batatu bashobora kumwishingira ndetse ko no gutanga ingwate ariko bagakurikiranywa bari hanze nubwo ushinja cyabwo bwagaragaza ko gukurikiranywa bafunze ari byo byiza iperereza abagabo bombi bakurikiranwaho ibyaha bikeka ko bakoze ubwo bashishikarizaga abaturage gushora imani mu bikorwa bari bise ubucuruzi bwunguka nyamara abaturage izo nyungu ntibazibone nshimiye joseph yari yabwiye urukeko ko ata kaba yakurikiranwaho ubwambuziko ngo nta muntu higeze ashuka cyangwa se ngo amwambure amafaranga mu gihe barahinduka serge nawe yaburanye yemera ko bari bafite ikigo ariko yahakanye ibyo gushuka abantu ndetse no kubambura ibyabo abaturage barega bagabo kubaryarya ndetse bakabarya amafaranga yebabakoresheje uburyo bw'uburiganya kuko inyungu babashukishaga batigeze bazibona mu kanya turerekeza mu makuru avugwa hanze y'u rwanda ariko mbere yo kwerekeza muri ayo makuru avugwa hanze y'urwanda ndababwira ko ktn rwanda ari sosiyete y'abahuza mu kugurisha umutungo utimukanwa niyo sosiyete yizewe mu buhuza kuri ubu ibafitiye ibibanza bigera ku makumyabiri bikase neza mu karere ka bugesera ibi bibanza birimo imihanda amazi n'umuriro bikaba biherereye mu karere ka bugesera ndetse no mu mugirwa rwagati wa nyamata ibi bibanza kandiku giciro gito kandi kuba unda bya bibanza bifite view yitegeye umujyi wose twababwira iki no kugana ktn rwanda ibyo bibanza ikabibereka ku bindi bisobanuro wahamagara kuri zeru karindi 83 amazer a211 cyangwa se ugahamagara kuri zeru karindi 89 amazeru a3atu ma 2 ab cyangwa se ukaba wabasura ku rubuga rwabo ni wa eshau ktnrwanda com amakuru avugwa mu mahanga ariko tuhere mu gihugu cy'uburundi aho amakuru aturuka muri icyo gihugu yemeza ko General de paulise alegiyome bunyoni wabaye minisitiri w'intebe muri iki gihugu kuri ubu uri mu maboko y'inzego z'iperereza aza kugezwa imbere y'ubushinjacyaha ni amakuru yemezwa n'abakurikirana hafi bya alegiyome bunyoni kuva yatangira gushakishwa akaba yaratawe muri yombi mu cyumweru gishize General de paulise alegiyome bunyoni wahoze ari umunyacyubahiro uhebuje mu burundi kuri uyu wa kane tariki makumyabiri n'eshatu mwatebiri na makumyabiri na gatatu agezwe imbere y'umushinjacyaha mukuru kugira ngo amenyeshwe ibyaha kurikiranweho aya makuru kandi yanemejwe n'ubucamanza bw'uburundi ku mugoro kuri uyu wa gatatu ariki makumyabiri mata bunyoni agezwe imbere y'umushinjacyaha mukuru kuri uyu wa kane mu mujyi wa bujumbura mu ntangiriro z'icyumweru gishize nibwo inkuru bunyoni zatangiye kuvugwa ubwo polisi ndetse n'inzego z'ipereza zajyagwe gusaka bivuga ko hahishe amafaranga menshi nyuma byaje kuvuga ko umushinjacyaha mukuru yashyizeho impapuro zo kumuta muri yombi ariko akaza gushakishwa akabanza kubura akaza gufatwa ku itariki makumyabiri n'imwe mata uyu mwaka aringi yomibunyoni akurikiranyweho ibyaha bitatu birimo icyo kubangamira umutekano w'igihugu ndetse no gukoresha nabi umutungo w'igihugu dukomereje amakuru yacu muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo abadepite bakomoka mu ntara ya ituri barashinja ingabo za leta ya kongo ubwicanyi muri iyi ntara ndetse bagashinja ubutegetsi bw'intara kurebera no kwigira ntibindeba abadepite baravuga ko abasirikare ba leta efakide sevishe abasivire basanzwe muri teretwari ya alu mu ntara ya ituri bagamije guhorera mugenzi wabo wari wishwe n'imitwe yitwaje intwaro radiyo kapi avuga ko abaturage bishwe mu majoro yo kuwa wa kane ukagera ku wa mbere mu cyumweru gishize iyi teretwari ya alu ku busaza nta bwicayi bwahabaga ariko abarwanyi ba kode na ediyefu bamaze kuhagera abasirikare ba leta bakaba batabafata abo basirikare ndetse bakica abaturage babakekaho gukorana n'iyo mitwe leta ya kongo kuru yagejejweho iki kibazo ariko nta kintu iravuga kuri ubu bwicanyi reka amakuru yacu tuyakomereza amakuru avuga mu mikino mu mukino ubanza wa kimwe cya kane mu gikombe cy'amahoro ikipe ya Rayon sport yari yakiriwe na Police FC ni wabereye kuri stade ya muhanga waje kurangira leon sport itsinze ikipe ya polisi ibitego bitatu kuri bibiri umukino wo kwishyura uteganyijwe ku itariki eshatu gicurasi uyu mwaka undi mukino wabaye ku munsi w'ejo muri kimwe cya kane ni mukino wo kwishyura wahuje ikipe ya mukura victoire sport wazire yasezera ikipe ya musanze nyuma y'uko amakipe yombi anganyije mu mikino yombi kimwe kuri kimwe mu gutera za penalite mukura igatsinda ikipe ya musanze penatite enye kuri ebyiri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu bwongereza nayo ku munsi wo hejuru aho ku kibuga cya chelsea Kipe yaje kuba n'ikipe ya brentford bibiri ku busa wesitamu ku kibuga cyayo itsindwa na Liverpool bibiri kuri kimwe mu gihe ikipe ya manchester city yarayinyagira sanari ibitego bine kuri kimwe ndetse itangira kuyisatira ku ntebe y'icyubahiro

da gine Sirisu kuma mu Karere ka Nyagatare.

ikagurishwa ijana na mirongo itandatu n'abiri n'ibice bitanu iyero ryo ku mugabane w'uburayi iragurishwa igihumbi magana abiri na cumi na rimwe rikagurishwa igihumbi magana abiri mirongo itatu n'atanu ipawundi ryo mu bwongereza riragura igihumbi magana atatu mirongo irindwi rikagurishwa igihumbi magana atatu mirongo icyenda n'arindwi ishiringi ryo muri kenya riragura umunani n'igice kimwe rikagurishwa umunani n'ibice bibiri

amakwaci yo muri zambia aragura mirongo itandatu n'abiri n'ibice bine akagurishwa mirongo itandatu n'atatu n'ibice birindwi amadorari yo muri Zimbabwe aragura abiri n'ibice umunani akagurishwa abiri n'ibice icyenda kuri aya makuru agendanye n'isoko ry'ivunjisha ndetse n'uko ifaranga ry'u rwanda rihagaze ntutoresheje amakuru yacu kuri mama urwa Gasabo tv mukomeze kugira ibihe byiza munakurikira ibiganiro byacu